muraoneza by cause creative big creation uyu munsi ngiye kubereka uko twakora umutako mwiza ukoze mu rupapuro rw'umukara no muri no mu dukarito umutako wacu rero nena biberetse ubushize uko bafunyika ikarito nguku nibyo nakoze hanyuma rero turifashisha na ya gan hamwe na gru zayo turakoresha n'utudukarito twinshi na kase muri kutubona hanyuma turakoresha n'izi bomboni ya gray yingi ya gold y'umukara hamwe n'iy'umweru turakoresha na ka kembe kacu ndaza kubibereka turakoresha imakasi turakoresha naberetse ukuntu wazinga ikinyamakuru turakoresha n'ututuntu nazinze hanyuma rero twifashishe n'uru rubaho kugira ngo tubashe kurukatiraho hanyuma abatarabonye uburyo tuzinga zino mapuro mwasubira kuri video zabanje na narabikoze narabiberetse kimwe nuko nguko bazinga ikarito uyifunyika mu rupapuro nabyo mwabihareba hanyuma rero reka dutangire turatangira duhina runo rupapuro rwacu rw'umukara wowe ushobora gukoresha ibindi bara ushaka ariko njyewe nkunda umukara niyo mpamvu uyu munsi niwo ndi bukoreshe uraruhinamo gutya uko ndi kubigenza uragerageza ugahinamo kabiri urabibona namaze guhinamo none iyo ubonye bitaringaniye neza uko ubishaka hano urahakata nzeko muri kubibona uko ndi kubigenza hanyuma rero ikintu nkora ni iki ufata ikaramu ugashushanyaho muri kubibona ndasa n'ushushanya ni nko gukora uruziga rw'igice hanyuma uru ruziga mwaza nkarukatira hano ndizera muri kubibona nyuma rero yo gukata hahita amaforume y'ukuntu ngiye gukata urupapuro rwanjye nzengurukije kuri ya handi naciye n'ikaramu uri kubibona uko ndi kubigenda nkata ngendeye ku murongo w'ikaramu ukuko byoye niko nanjye ngenda ubwo biba byiza iyo ufite imakasi ndende nk'iyi ngiyi murabona ko ari ndende biroroha hanyuma ugakata ukageza ku mutwe iyi ntago tukibikeneye turabishyira muri puberi yacu hanyuma dusigarane aka murabibona ni ikibabi nashakaga gukata murakibona noneho iyo ubonye bitaringaniye neza ugenda uringaniza uko ubishaka mu mpande bitewe n'uburebure nanone ushaka guha ikibabi cyawe murabibona uko ndi kubigenza murabona ko havuyemo ikibabi noneho nyuma yo kubigenza gutyo ndifashisha irati mfata irati n'ikaramu hanyuma nkaca imirongo ngiye guca nizere ko muri kuyibona umurongo wa mbere naco wa kabiri byegeranye murabona ya mirongo abari mu makayi ya calligraphy sinzi ariko bayita iriya mirongo ibiri umwana yigiramo kwandikaho inyuguti iriya mirongo niyo nanjye ndi guca aka kanya muranyihanganira ndi guca ku rupapuro rw'umukara ndi gukoresha bike y'ubururu ntago nzi neza nimba muri kubibona gusa ni kuri iriya kayi imeze turiya turongo umwana yigiramo kwandika inyuguti amarufabe nitwo ndi guca muri kubibona uraca ukagera ku mwisho murabibona
muri kutubona nubwo ari ku rupapuro rw'umukara nizere ko muri kutubona nagerageje gutsindagira ikaramu kugira ngo tugaragare hanyuma iyo ibyo birangiye rero ufata ka kembe kacu narakaberetse ikintu ukora rero ugiye gukata wirinda kuko waza gukata cyane ukarenga imbibi urakata wajya kwegera imbibi zaho wakase ugahita uhagarara kugira utarenze ugaca cyane gaturuka ruguru nanone ugaca gutya ukajya no ku kandi karungo ka kabiri gaturuka ruguru ugaca gutya ndizera ko muri kubibona ndi kugerageza kubibereka ubwo ndi gukata muri twa turongo umwana yigiramo kwandika inyuguti a za a b c d bino nk'ibyo wakunda abayiga kwandika akandikaba none ngewe ndi gucishamo kano kembe ntsindagira kugira ngo bigere no ku rupapuro rwo hasi muri ndizera ko muri kubibona hanyuma rero muze kumbwira muri komante uko bimeze nkomeza kubasaba gukora subscribe iyi wowe rwose uri kureba iyi video utarakora subscribe please yikore ukande kuri iyo buto y'umutuku naho ngaho hasi hanyuma ukande na like maze nanjye nkomeze kugira courage zo kubereka bino bintu byiza byo gutegura mu nzu zanyu bose ndabibafite byinshi cyane yego murabibona ahantu ngeze uko ndi gutsindagira biri no kugeramo imbere ubwo biramfasha ko urupapuro rwa kabiri ndibuze kubica bitangoye nizere ko muri kubibona ugakomeza ukamanuka ariko ndamakinga shuwa ko ntakata nturutse ruguru kandi ko ntari burenze urupapuro kuko nindenze urupapuro urumva nyine biracika kandi ntabwo ariyo ntego yanjye ukata utsindagira witonze kandi uka maintaininga akakembe ufite kugira ngo bitagucika bikagera hirya binagucitse ariko nta kibazo ufata kore ukahahoma ushobora kugucika nkuko nanjye byancika ariko bibaye byiza wabikora bitagucitse hanyuma mpita ntambika ubwo hano murabibona ko namaze kudukata nubwo ntaradukuramo muri kubona uko biri kugenda biba ngiye gukata ku mutwe kugira ngo tubashe gusohokamo ku mutwe naho nyine urumva uritonda cyane muri kubibona ukagenda ukata utsindagiye ariko nanone witonze kugira ngo utaza guhusha ugaca n'ibindi bitari ngombwa voilà hanyuma kambereke iyo umaze gukata ku mutwe icyo biduha uraza none ugafata kembe ukajya womora tura wakase murabibona ukuntu ndi kubigenza sinzi nimba muri kubibona neza ariko ntacyo nimba mutabibona ndaje mbereke resulta finali z'ukuntu bikorwa murahita mwibwira uko procedure ndi kuyigenza hanyuma no hepfo nkahaca ariko ntaciye cyane nanone ngo ndenze hepfo nkagenda makata noneho nkahita ndambura ya ntuze yacu cya kibabi cyacu nkagenda nkuramo twa tuntu nakaze murabibona ko gukora uyu mutako bigusaba kuba ufite uru rupapuro rukomeye ku buryo muri kubona uko biri kugenda bimera bivuyemo muri kubibona hanyuma ugakomeza ukuramo kuko iyo wakase ku mutwe urumva biroroha ugakomeza ukuramo gahoro gahoro ku buryo nanone utabica kuko hari igihe ushyiraho urwembe kano kembe ntigakata utuntu twose muri kubibona ko nanjye ndi kugenda mbikora nkabona hari aho ntakase ntacyo bitwaye usubira inyuma ukagakata hanyuma rero ngo izi resulta
nakoza k'umweru aka gray ngizi naziteye spray aka nagateye spray ya gray aka ngateye y'umweru aka ngateye ya gold aka ngatera y'umukara murabibona na mwarabibonye ukuntu nzitera namwe mwabikora mu mavideo y'ubushize hanyuma rero murakubibona k'intoki zanjye zabaye amarange niyo mpamvu akenshi muri video yatambutse nabakonseye kuzajya mwambara amagan kuko njye nateye irange nkunda kwisigira irange ndateye nasize irange rero mu nzu ntambaye amagan none byanze kuvaho namwe rero mujye mwibuka mwambara amagan kugira ngo bitagorana kuza gukaraba nimuze kubyibazaho niyo mpamvu ntayindi voilà hanyuma rero reka dukomereze mwabibonye utuntu twavuyemo ni twiza ni bibabi nakoze ariko nabishyize muri aya mabara nawe wabikora ukabishyira mu mabara ushaka bitewe kugira ngo ubundi udekore neza ibintu byose biterwa n'amarangi wasize muri salo cyangwa ahandi hantu ushaka kudekora nanone bikongera guterwa n'ibikoresho ufite mu nzu donc intebe uko zisa niba ugira utubati ibintu biri muri salo ako kanya biba bimeze gute niyo mabara ugenderaho rero njyewe ntera aya kuko aya mabara ndayagira cyane mu bintu ufite muri salo intebe zanjye byose mukunda kubibona uko mbigenza ntibizabatangaze rero mubona ari aya mabara agaruka nuko ariyo mfite mu bintu mfite muri salo noneho ubwo reka tugere kuri twa duti utu duti rero natwo nadusize nkurikije buri kibabi nakoze ku mukara nasize nk'umukara hanyuma ku mweru nsigaho umweru hanyuma kuri gold nshyiraho gold hanyuma kuri gray nshyiraho gray murabibona ukuntu bimeze ni ukuvuga ngo buri gakoni kagendana n'ikibabi kakagendana n'ibara ryako hanyuma rero reka dutangire guteranya frame yacu ubwo tugiye gukora ni nko gukora ikadre yo kuza kudushyiramo icyo ukora cya mbere uramanza ugacomeka ya gun glue mu gihe iri gushyuha uba wegeranya ibindi bikoresho nk'uko nabibabwiye rero ikintu kigiye gukorwa tugiye gukora mu kano kanya ni ugukora kadre yacu rero turayikoresha utu tuntu tubiri tureture utu rero njyewe nakoze santimetero 40 n'esheshatu hanyuma akangaka ni santimetero hafi 32 wowe rero bitewe n'ikadre ushaka gukora wabipima ugendeye kuri icyo kintu njyewe iyanjye irabimeze gutyo hanyuma hari ikindi mugomba kujya mureberaho kuri utu ngutu iyo tutareshya biragorana ni ukuvuga ngo nimba upimye aka mbere urabanza ukagapima kugira ngo ikadre nyine izihagaze neza imeze neza n'umuntu wese uyibonye adahita avuga ati se iyi ngiyi bayikoze bate ugapima wapima ka kabiri wabona karenze uragagabanya nta kintu bitwaye reka rero dukomeze hanyuma rero turi gufunga ikadre yacu urafata twa dukarito nababwiye nari naciye kare ugashyiraho hot glue shyiraho neza kugira ngo itagutwika kuko ibishyushye pe hanyuma ugahita womeka hano ibi ni kugira bidufashe bidufasha gufatisha kanaka n'akanaka muri kubibona uko ndi kugenda mbigenza murabibona sinzi niba muri kubibona avuyemo ni kadre turi gukora
hanyuma ukareba nyine uko ugenda nimba yafatanye neza ukongeramo utuguru hagati na hagati. Ndahera hano ntabwo nzi niba muri kubibona ariko ni bisanzwe ndi kongeramo guru kugira ngo bifate cyane. Noneho hari n'igihe ubona wenda hari aka espace kasigaye ugafata imakasi nk'aha ngaha hejuru murabona hari ukuntu haba hasigaye akantu hanyuma ukahafunga ukurikijeho gushyiraho utu duti. Murabibona napimye ibibabi byanjye noneho kugira ngo ubishyireho neza ndabanza mfatisha udukoni kugira ngo nimara kudufatisha nze kugendera ku dukoni nafatishije shyiraho buri gakoni n'ikibabi agakoni n'ikibabi. Noneho nk'aha ngaha iyo ubona agakoni kabaye karekare rero icyo ukora ni iki uragakatamo kabiri kandi ndagakatamo kabiri kuko kabaye karekare ariko kandi ntukajugunya nyine hari igihe ushobora kubona ushaka kubihindura ukagira. Ubwo ndabanza mfatisha aka ko namaze kugapima kafashe. Noneho njye nkurikiyeho kano ka gone uku nguku mbipanze ntabwo ari itegeko kuko nawe ariko wabipanga wowe ushobora kureba ubundi buryo bukubereye ushobora gukoresha nanone udukarito utubabi dutatu gusa utubabi tunese cyangwa ushobora gushyiramo n'ibibabi byinshi byose ni uburenganzira bwawe bitewe n'ukuntu ikadire yawe ingana cyangwa se uko ushaka ko umutako wamera. Njyewe rero ni gutya gutya nta kundi. Hanyuma ngeze ku kumweru none iyo birangiye rero udukoni murabibona ko twagezemo ubucatsi bibabi naba mbikuyemo reka mbereke murabibona udukoni twagezemo uri kubibona. Hakurikiyeho rero gushyiraho ibibabi ngiye guhera kuri aka k'umweru ikintu njye nkora ni ugusigana noneho glue ku kibabi cy'umweru hanyuma nkayifunga hano ku gati kayo gatereka hanyuma nkafata ikibabi cy'umukara nkajya ku gati kacyo nacyo nkashyiramo hot glue then nkahita mfatisha. Nkaza ku cya gray naho nkashyiramo aka hot glue then nkahita mfatisha. Nkahita nza ku cya gold nkashyiramo nanone gati kayo nagashyize munsi nkegereza neza ubundi nkafatisha. Muri kubibona uko biri kumera inyuma muri kubibona nzere ko muri kubibona. Hanyuma rero bimaze kumera gutya ndashaka ko hano mwongeraho uyu mukara hano ahagana hasi cyangwa se ahagana ku ruhande byose biterwa n'ukuntu uri kubona umutako wawe uri kugenda umera. Noneho nkafata ku mukara anyway ako wakoresha koze nacyo bitewe nako ufite kuko n'ubundi nshaka kugashyira ahagana hasi nkamanza nkagakataho gatoya kugira ngo nanone bize kuba bimeze neza. Maze kugafatisha rero ndashyiraho guru hano
ndatekereza muri kubibona uko ndi kugenda mbigenza, shyiraho akaguru nkafunga. Birakomera rwose nta hantu bishobora kujya. Gafunga. Turebe ukuntu bibaye, murabibona, muri kubibona. Ushaka ibibabi ubirekera uku nguko bimeze, ahubwo ugashaka uko ubihina. Nanone hari akandi nakoze ndaza kubereka, ushaka ubikora bireba imbere, byose n'ubushake bwawe. Akanabikoze bireba inyuma kugira ngo mbereke ko byose bishoboka, ariko akandi muraza kubibona nabikoze ibibabi bireba inyuma. Kumva rero nuko nguko bigenda, reka mukanya nze kumbibereka maze kubimanika. Murabibona rero, aka kabiri nagakoze, aka mbere nagakoze nakagejeje ku gikuta, ariko muri kubibona ko dukoze uburyo butandukanye. Aka mbere uduti naturebesheje imbere kugira ngo nyine wowe uzareba ibyo ushaka aba ari byo ukora, uturebeshe imbere cyangwa se uturebeshe inyuma. Ugenda udupanga neza, urabibona nakoresheje na ya kole, mumaze kuyimenyera, muri kubibona. Aya ni ya mapote nakoze, utarayabonye uko nayakoze arebe muri video ibanza zine ebyiri. Hanyuma rero ngiye kwasosiyaho n'ibintu ku meza yanjye. Aka ni ka kameza ushobora gutereka nko ku muryango abantu bakinjira, ugashyiraho aya makadire yawe abiri uri kuyabona. Hanyuma afite n'ibitabo uhita ubiteka gutya. Hanyuma nimba ufite utubuji uradushyiraho, muri kubibona. Hanyuma nashatse kubyasosiya nanone n'uru rurabo, murabibona. Hanyuma pour finir nkahita shyiraho n'urundi rurabo rwanjye, murabibona ko ibi bintu biteguye neza. Ukabishyira ku muryango wegereye wenda aho abashyitsi binjirira, akaba hasa neza. Ugashyiraho ya mavaze naberetse uko bakora, ugashyiraho uyu mutako, murabona ukuntu ari mwiza. Ukasosiyaho n'ibitabo, warangiza ugashyiraho n'indi vaze, ibi bintu biba bisa neza, bimeze neza. Rero nimubikore, mubigerageze mu rugo, mukore uyu mutako, mumbwire muri komanteri. Ndabashimira cyane rero inama zanyu, uburyo mukomeje kunkurikira. Nsaba n'umuntu utarakora subscribe, please ntuve kuri iyi video utayikoze, kugira ngo ukomeze kubona ibyiza byinshi ndi kubategurira. Ndabashimiye cyane rero, nitwabanye. Mubwire muri commentaire uko muri kubibona, kandi ntimwibagirwe gusharinga, gukora like, musubscribing aho hasi. Nuve kuri iyi video utabikoze, please. Murakoze cyane, naho ubutaha Imana ibahe umugisha.